Yakubera ko naje ntateganya kuvuga ngo nasubira mu rugo vuba kuko bari bambwiye ngo ibintu byo gushyiramo n'impyiko ngo biratinda ngo byafata n'amezi atandatu ngo bakikore ibizamini niyo mbese bamaze kwemeza ko aza umwana azahindura igwa impyiko ngo bishobora kumara amezi atandatu baki badifata wa muntu uzamuha impyiko na wa mwana bakajya babapima ibizamini kugeza igihe ibisubizo bizazira ndetse umugabo wawe arabizi ko muri mu bitaro arabizi akakubwira ngo ikizi ariko mbaza nkumumerewe mute gusa ntakundi none yambwira ngo iki njye nshingiye uko namubonaga n'ibimenyetso nakoraga ku mubiri bakavuga ngo iyo umuntu yavuye mu mubiri atangira kugagara agakonje umubiri nawe yaratangiye kujya uramukora ukumva yakonje wagera n'urubura wakora ku mubiri we ukumva ntabwo uri gukandika ameze nk'igiti mbese ngatangira kumva nihebye cyane nkumva ko wagira ngo ari kugera kuri finale none se icyo kintu wambaye hano nicyo kirimo ya migozi nabonaga icumitse ku mashini ninde wagupfukiye gutyo se ku bitaro ubwo iyo usubiye kuri dayarize wongera akabipfukura biraryana iyo bari kugushyiramo katete birakurya cyane none se uba wumva umeze gute mu mubiri ntabwo cyose kubyimba ntabwo hose uri kubyimba bari bambwiye ko umwana impyiko zangiritse ari kuzikuramo kuzikuramo ego ngashaka undi muntu bahuje impyiko akazayimo buriya mu nda hababyimbyemo amazi yego iyi ni amazi na hariya ku mubiri we buriya unakozeho gucya ahita haza umwobo harafoba umubiri we hari igice kimwe cyapfaga kumva ko kitari gukora ukumva ameze n'inkigiti wenda ko kuva ku birenge kugeza hano hose ukumva habaye inkigiti wakoraho nta no gufobeka kumva ni nk'igigera y'igiti mbese nahoze ndeba udufoto umwana ari hano seyashika yatangiye kubyimbuka yego kubyimbuka nabonye yabyimbutse mu maso ni mu maso gusa cyangwa no hepfo ho na ya maguru yabyimbutse n'inda ni mu maso gusa naho inda yo ikintu kigeze wenda wakoraho kumvira gufoba ho gakeya irageze ariko mbere ho yabaga utakoraho ngo urutoki rugire nka gutya iyi kabaga kabaye ari nk'akikibuye mbese igihe hateretse wabonaga ari nk'ibuye iyi none ugatangiye kugira ubuzima nk'iyo ushobora guhumeka ngo amere nk'uwisondesheje gati ngo byemere ariko yabikora inda ukabona imeze nk'iyigiye imbere oya none se n'ubundi ko navuye igisenyi ari byo ndi guteganya ngo wenda ubwo ngiye mu bitaro bazongera abantu batangirire ku ntuza nk'uko kuri zeru mitiweli ubu bahise bambaza inshuro mpita numva barabuze ngo nkore inshuro za mitiweli ko zarangiye agiye ku gikacu kugira ngo ajye yishyurira ubwo nahisemo kuva nta n'umuntu uzongera kuba yampera umwana we na nk'imiti cyangwa igihe ariko yarayimpaye imiti ndayimuha ari n'umukozi w'imana yaje no kugusengera hari ubundi ngo abakorere iki abakora isengesho abakora iyo miti abagiye gukora iki muri ibyo bintu ngo ni impamvu yamweretse ngo iyo miti ni abapfumu ni ukuri igihugu cyiza kiradutegereje mu ijuru kizi cyarwamo n'abatowe na Yesu amahoro y'Imana kuri wowe wahisemo gukurikira Beura washyingiwe ubuntu bw'Imana bube kuri wowe n'amahoro atangwa n'Imana amahoro atangwa n'Imana atandukanye cyane n'amahoro y'abisi uburyo abisi babaramo ibintu byabo ntabwo ariko Imana ibibara kuko amahoro Imana itanga umunezero kuko mubizi neza ko umunezero ntabwo ugengwa n'ibihe umuntu ari gucamo hari igihe uba uri no mu ntambara ariko amahoro yahise agatwara muri wowe nitwa Gizu Pamphile Gizu umugisha wo kwakira uyu mubyeyi nagira ngo ko wagize isoni ko wabitse umutwese watinye ni nka Dawidi mu ijuru nari ndi guha ikaze abantu badukurikiye nawe kandi ari guhaye murakoze watwibwira
Nitwifashije Beatrice. Wifashije Beatrice. Yego. Makuru y'iminsi. Ni meza buhoro buhoro. Mbese navuga ngo uko birindi gushima Imana. Urimo urashima Imana. Yego. Naza tuganire byinshi uze no kumbwira ukuntu kuva Nyabihu kugera Kigali biba bimeze. Kigali cyuha Nyabihu rikonje. Uze kumbwira nk'ubuzima bwaho. Hanyuma nifuje kuza kusura mu minsi ishize ariko bitabihurira nuko cyagiye wambwiraga ko mugiye kuza kwa muganga. Ndavuga nti ntacyo Imana izabimvunya amaguru nkubanire hafi nagira ngo munyemerere banze nsenge hanyuma nze tuganire tubwire uti ko biri kose biraho ndashima kubera iki nibuza ko koko harimo impamvu yo gutera gushima nawe mu bihe byose waba uri gucamo birashoboka ariko waba wizengurukaho ukareba impande zose ukabura impamvu nimwe yo gushima ariko zirahari nyinshi no kuri iki kiganiro nzi neza ko umukaba rero gusobanura byinshi mana mu izina rya Yesu Kristo umwana wakunda akaba umwami n'umukiza wacu turagushimiye kuko watanze Yesu akaba impongano y'ibyaha byacu kandi akaba umucunguzi wacu akatunga nawe twebwe abari bapfuye tuzi ibyaha n'ibicumuro kubwa kavukire yacu twaraba kugirwa umujinya nk'abandi bose ariko kugura ukundi Imana dukunze duha Yesu kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho ariko utamwizera we amaze gucirwaho iteka ndagushimiye kuko tumenyesheje ubuntu bwawe muri iki gihe twicaye imbere ibi bikoresho kugira ngo tuvuge iby'urukundo n'imbabazi zawe by'imbaraga n'ubuntu tugirira ni na mpamvu nk'inginze kugira ngo twuzure kandi duhinduke akanwa kawe uvugira muri twebwe kugira ngo abababaye bose bishime abarira ubahoze kuko ni Imana ishobora byose urakoze mbisabye Imana mu izina rya Yesu amen bea warumbwiye uti ariko uko biri kose mfite impamvu yo gushima imeze gute cyinjiye cyagiye duherukana ubwo mwageraga mu rugo kudusura nyine nari mpagaritse umutima cyane narihebye ariko ubu ngubu mbese nshingiye mbese ku by'Imana imaze kunkorera ndigushimiye Imana pe ndi kuvuga ngo ahigeje gikora mbaye nyishimiye Imana nishimwe ni iki kintu cyakirwaga kisha umutima kirya gihe cyane kurutaho mbese igisenyi mu bitaro by'igisenyi bakimara kudusezerera bakavuga ngo tugiye kwishyura ijana ku ijana nahise ndeba n'uburyo kinarimpa nari ndi igisenyi ari kuri mitiweli no kubona ayo kwishyura byari bingoye noneho numva ko ubuzima bw'umwana n'ubwo burangiriye aho ngaho nibwo bansezeraga ndataha njya mu rugo numva ko ngiye gutegereza Imana gusa wenda ikamwicurira amahoro mbese ntangira gushira fenari ku buzima bwe ariko mukimara kuza imuhira kudusura mbese ubwo ndi kubashimira ko mwadukoreye ubuvugizi ku buryo no kuba naraje Kigali naho ngaho mbese kuri ya mwaje kudusura niho navuga byaturutse kubagira neza buri wese bumvishe ikiganiro twabashije kugirana buri wese uwe mbese umutima wakomangaga mu budashoboye yagiraga icyo anyereza kuri telefone none ubu ngubu umwana yageze mu bitaro hariya sehashika hano mu bitaro bya sehashika ntabwo byatugoye kuba twatega no kuba duhari nta kibazo dufite mbese buhoro buhoro ntangiye kubona abaganga baracyamusuzuma yego ntibari bamushyira kuri dialyse ariko baracyamukorera ibizamini byihutirwa kugira ngo babanze bamenye uburwayi nyakuri bamenye niba no kumushyira kuri dialyse ari byo biroroha cyangwa hari ubundi mbese buhanga bakoresha bitewe n'uko abaganga barutana mu byo bigiye ku buryo cy'umwana yagira ute mbese yabona umutekano uko bishatse kuvuga ngo umunsi tuza wewe waratangiye kugusa senga Imana ubwira uti weze umugeni wawe umucyure azataha amahoro yego kubera ko nabonaga nta bushobozi bwo kwishyura ijana ku ijana nabona niki cyatumaga wumva akwiriye kwezwa kitahira kandi we mu magambo yambwiye numva gafite ibyiringiro bikomeye muri mwubwo ninde wakomeza gundi muri kirya gihe Winda we kubwe yumvaga afite ibyiringiro ariko ngiye narebaga hijya no hino kabona ntaho byaturuka mbese ntangira kugera kwizera gukeya
vero ubushobozi nabonaga mbese narebaga hirya no hino nkabona nkabona nta butabazi ndi kubona iyo umuntu ari mu gihe nkabiriya uba wumva umeze gutumeranye n'Imana gute ndibuka ko umuntu twaganiriye wowe uri muri baba Kristo batangira urugendo bahita batangiriramo intambara ntabwo wagize aho kumva wakicuza icyatumye ukurikira Yesu oya ntago nicyojeje ariko nahise numva ko mu rugendo ariko bimera njye ntangira gushyiraho iherezo ariko ninjye wabitekerezaga ariko siko Imana yabitekerezaga ko nyuma mbese umuntu nibavutse nta kindi kiba gisigaye no gupfa n'urupfu rugomba kubaho uretse ko kibazo ni uko nishyiraga aho nk'isaha cyangwa atangira kuvuga ndi wenda azava mu mubiri iherezo ntazi imigambi y'Imana buriya warotongeye gutekereza nk'amezi asigazeje njye nshingiye uko namubonaga nibimenyetso nakoraga ku mubiri bakavuga ngo iyo umuntu yavuye mu mubiri atangira kugagara agakonja umubiri nawe yaratangiye kujya uramukora ukumva yakonje wagera n'urubura wakora ku mubiri we ukumva ntago uri gukandika ameze nk'igiti mbese ngatangira kumva nihebye cyane nkumva ko wagira ngo ari kugera kuri finali ariko byawe n'urya yari ukomeye kuruta uko tubibona rero wa mugana umuntu ntabasha gusobanura ibintu nk'uko biri urumva ngo sinari bumukoreho cyakora namufashe mu biganza cyage turi gusenga ariko ngiye ntago ibyo nabyumvishe ubundi ngiye kubera namuhoraga uruhande isaha ku saha umubiri we harije igice kimwe cyapfaga kumva ko kitari gukora ukumva meze n'ikigiti we nako kuva ku birenge kugeza hano hose ukumva habaye nk'igiti wakoraho nta no gufubeka kumva ni nk'igigera y'igiti mbese ariko ubu ngubu bitandukanye n'icyo gihe abaganga bamukoreye mbese ubutabazi bakamutera inshinge zo gukamura niba ari amazi yarandi yari ari mu mubiri yego ntibyari byagira ariko ukoraho ukumva umubiri waba uryamye hamwe nawe mbese cyangwa umukozi ukumva umubiri urashyushye n'icyo gihe wagiraga ngo ni urubura kujya gukozaho ukagira ngo mbese ni muri firigo hari amaguru umubiri wari uri muri firigo noneho ku gice cyo ruguru ukumva ni umubiri kumubona mu maso wabonaga nyine na muzima yishimye ashobora guseka no kuvuga ariko burya hepfo hari ikibazo wakoraga ukumva ntabwo uri gufubeka Imana tuyiringira kubera ko ari yo kwiringirwa kuko ari umuremyi wacu kandi ikaba ifite ububasha n'ubushobozi bwo gukora ibintu byose iyo uyisabye kukurengera ntibikore uwumva umeze gute uba wumva ikiri Imana no kwiringirwa uba wumva bimeze gute iyo ugeze muri mbese muri icyo gika Imana ntiwayihata niba uyisabye ukabona itagusubije hari n'igihe ari isaha ibitari yagera urayisaba wowe ugategereza harimo abantu bavuga ko ari ibyaha byinshi wenda ufite bagahera kuri ibyo bakwatuza bati banza wature ati ibi bintu byabaye kuri Yobu afite inshuti wenda nuko abantu batakunda gusoma muri Bibiliya afite abantu bamukundaga bikomeye ku rwego uyu munsi bigoye kubona inshuti zimeze nka zera za Yobu nawe rebo bantu ugeragezwa bitabaza kugusengera iminsi ndingo birije gusa uyu munsi sintekereza ko mu Rwanda hari abo nabona ntabo ngewe nzi niba banahari mwihangane so gupfugobya ko mwavuyeho ariko ntabo nzi hanze nta n'inshuti mfite yaza hane wanye ngo twiyiriza ubusa iminsi irindwi kubw'agahinda kanjye niba zinahari ziri mu mutima nicyo ntatse kuvuga ndashaka kumvikanisha urwego zira nshuti zayo zari ziriho kandi bose bari abakire bahambaye bafunga amabizinesi iminsi irindwi babaza Imana bayibaza ngo ibi bintu byayobo ni ibiki ngo Imana irabacecekana ariko ngo bagitekereza bati ubwo Imana icecetse ikibazo kiri ko yo bati yo bihane bahera ku murongo w'umwihanisha we awe icyo yihana wowe ntabwo wageze kugiye ukajya wumva ni ibyaha ni ingaruka z'ibyaha ntawe utabitekereza ko turi mu isi kandi twambaye umubiri hari igihe natekerezaga ni se Mana ko umuntu yajya mbese agiye kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza biba ngombwa ko yicuza akihana kuko niho utangiye kumenya usobanukiye ko ibyo wakoraga mbese byari ibyaha naho iyo utari wakira Yesu nk'umwami n'umukiza wumvaga ko ari irahani ari ibisanzwe ubuzima utagucira urubanza ariko iyo umaze kumwakira nk'umwami n'umukiza niho utangira kwimenya ko ibyo wakoraga byababazaga Imana
nunje icyo gikanaringe nze munavanga cyangwa imana ntago yigeze imbabarira iracandebera mu shusho ya kera nkiyobora ntana ni tarakizwa mbego kiri umwanzi wayo urwango rwayo yanze kurukuvanaho nabyo nabitekereza cyangwa ntago yambabariye akaba ikindebera muri ya shusho ya kera ubwo ndiye ngakora isengesho ryo kwibusa nkava ariko mana ibuka tari nakwakira nk'umwami n'umukiza nakoraga ibi ntangira kuyibutsa none aho maze kukwakira nk'umwami n'umukiza niyo nshitswe nkagikora wenda mu byo nakoraga kuko turi mu mubiri umutima unshira urubanza nkumva ko mbese nagiye yayo ngaca bugufi imana kubera ari nyembabazi ravuze ngo nitwinira tukisuzuma tukamenya aho twaguye tugasaba imana imbabazi nawe yiteguye kutubabarira se muri abiri kubabarira njyewe yaba yarashyizeho iherezo yo kutazongera kumbabarira abantu se bo ntago bakubonaga mu ishusho y'ibyaha hari igihe wowe wibona gutyo nuko abantu bakubona abantu bakubonaga guti reba nawe ngo ugitangira gukizwa baragufunze urafunguwe umugabo baragiye umugabo akigenda umwana abaye kuriye ntago navuga ko ari nk'ibintu by'iwanyu mu muryango ntabwo nabitekerezaga ahubwo buri wese ku giti cye iyo umara hari indirimbo ivuga ngo imbere y'umuntu hari karinda hari ibizamubaho numvaga niba ari iby'imana yangeneye none ko umuririmbyi kuri wavuze ngo ibibi nta hantu twabihungira none njye nabihungira he naravuze ariko niyo umuntu njye nabuze isengesho ryo kuvana imana ibi ngibi wemeye ko bimbaho ariko n'abana b'abantu hari igihe umuntu ugira umukoresha akagukoresha cyane wenda imirimo ivunanye cyangwa iri gutuma utwara imbaraga nyinshi akagera igihe agashyiramo imiyaga ufana imana njye wambabarira ukampa n'ikimenyetso ugashyiramo imiyaga nibura ukanyorohereza gato cyangwa ukanyereka n'uburyo ki wenda nibura ukintekerezaho kutanciye burundu hanyuma se nizi ibyo byo yarabyumvishe yarabyumvishe ahubwo ndi gushima imana ubu akayaga karahushye urumva akayaga keza cyane karahushye hari igihe nyine ubushyuhe buba bwabaye bwinshi akayaga kahuha ukagarura buyanje yego ubu ni buza akayaga karahushye mfite ibyiringiro ko imana ntagikorera muri kuramo ahubwo iby'imana ni ukugenda iteranyaho ntabwo yakorera mu gihombo nshingiye ibyo imaze kunkorera ubu mfite icyizere ko nuko umwana azakira ahubwo nkongera ngashima imana ndi kuva imana aho wankuye imana ishimwe ni ukuri kandi ni ukuri komeza igenda ishyiraho agatafari mpaka ubuzima bwose bwongeye kubakeka abantu iyo bageze muri sitasiyo zimeze kuriya bagira abajyanama benshi batandukanye kuko imana ishobora kukoherereza ikigeragezo hari amagambo agora kuyahoza abana mu kinyarwanda ariko reka byose tubyite kimwe imana ishobora kohereza ikigeragezo kugira ngo ikugirire neza ko bibiliya yigisha ko ibigeragezo byose imana yohereje ari ukubera urukundo rwinshi dukunda ni neza yabyo yacu ariko satani aprofite ibyo bintu imana ikohereje nk'ikigeragezo akabihinduramo igishuko ku buryo ushobora kuba wari ugiye kugeragezwa n'imana kugira ngo uve ku rwego rumwe ujye ku rundi satani agahita abizanamo igishuko ahubwo bikagutesha imana bikagutera gukora ibyaha ugasubira inyuma wowe ntabwo wigeze wumva amajwi ameze gutya batuye umwana baramuroze tugiye mu bapfumu twagira gutya na cyane ko byeze noneho mu nzu y'imana dufite abapfumu benshi bari mu nsengero bitwa abadiyakoni ngo bavurishe imiti ngo bahishuriwe n'imana dufite abapasiteri b'abapfumu bagusiga amavuta bagusiga amazi ibi bintu namye mbirwanya kuva kera ariko nta muti n'umubaho uvura abadayimoni nta kintu bagusiga kugira ngo abadayimoni bakuveho ariko noneho byinjiye mu nzu y'imana kugira ngo bikorwe mu ishusho yo kwera wowe ntawe uzigira abantu bameze nk'abo oya wenda ushobora no kubitekereza cyangwa bakakwegera bakaza bakakubwira bati uyu mwana wenda urabona ko ikibazo kimeze gutya na gutya bamuha imiti cyangwa akagira gute njyewe umuntu umwe niwe wigeze kumbwira ngo umwana baramwangirije bagize gute muha karibu aza mu rugo noneho ageze mu rugo ndamwakira kwa kundi hari ukuntu bavuga ngo muberetswe atangira kumbwira ibintu bihabanye n'ibyo mbese atangira kumbwira ati burya n'imirimo yawe barayigize ute barayangirije kandi ngo ari mu mwuka ubwo ariko mbese yavuga ngo neretswe ngo Uwiteka arambwiye yego imirimo yawe barayangirije ngo ureba ahantu ngo hahinze ibirayi ngo bigenge kugera hejuru
kandi mu byukuri nta nahantu na kubise n'igisinda kibira n'akayoge na gato kandi koko hari iwanyu muhinga ibirahe cyane ugaravurire bagakora imbere gatisanga nyine murabihi nawe warahinze nta kuntu wabi ubwo nahise ateza amatwi arangije ndamuherekeza birarangira nimero ye mpita nyikupa muri telefone kubyatazongera no kumpamagara kuko nahise mvuga nti niba ari n'amafaranga n'ibice byose tikeyo ntayiguha ariko ibindi byo utangiye kunyereka ntangiye kubona ko tatumwe n'Imana Imana se none ntabwo izi kureba ko umuntu adahinze ubwo ni wari ushaka mbese nko kuntuburira nanjye ndavuga nti ariko iyo mana bahamagara nanjye ko nayimenye kandi kumwenda atanditse ahera mu rusengero ngo buri wese yigerereyo ibyo bintu byo abakera bakurikizaga mbese wabaga bakoze ibyaha kugira ngo wihane cyangwa Imana ikubabarire abatanze nibo bagiraga bajaga ahera bakagenda bakakuvugira bakakuvugira none niba waratandutse ahera ngo buri wese yigerereyo none iyo mana njyewe ntabwinze ngese sinayimenye ko nayakiriye ngo iture muri njye ngo mbese mwuka wera anyobore kuko ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana ntibabana b'Imana none ntabwo ari abayoborwa n'umubiri nanjye naravuze nanjye ngiye kuyihamagarira nibishaka yansubiza kandi tabishaka ntawayitegeka nta n'uwayihata ubwo nahisemo nta n'umuntu uzongera kuba yampera umwana we na nk'imiti cyangwa iki ariko yarayimpaye imiti ndayimuha ari n'umukozi w'Imana yaje no kugusengera hari ubundi ubwo bakorera iki abakora isengesho abakora iyo miti abagiye gukora iki muri ibyo bintu ngo ni Imana yamweretse ngo iyo miti nta bapfumu n'ukuri naramwihereje umwana aba bapotere mubona bari kujya kuzana amavuta hirya no hino mura numvishe uriya mugore baramwihaye ntabwo uriya mugore w'ikibazo aya mavuta basiga abantu mu Rwanda arahasanzwe kandi n'ubundi n'abazimu baba babashyiramo ubwo ntabwo kubita imiti rero ati uhite kayamishuri naramusomeje ndabona ahubwo mu gitondo mbifizeho kugira mbita ngenda ndabimenya ndabana Imana mbabarira asigaye ngiye guhangaho amaso naho ku bana b'abantu batangiye kuntuburira kandi nanjye ndi kubibonesha amaso y'umubiri none beya iyo uri mu bihe nka biriya hakazamo n'inzara simbizwe n'ubuntu ageragezwa ukwe hari ibigeragezo nahuye nabyo nzi ko bibabaza cyane mu byiciro byinshi ariko inzara yo n'urundi rwego kuko inzara itwara n'ubwenge ukagenda ukasigira udatekereza ukagira ibi bidahari inzara yo umuntu ugeragezwa uzi ugeragezwa ubwira Imana kugerageza ariko ntihazamo iby'inzara ijye yoroshya mugani wa beyashyiramo akayaga wowe hazagamo n'inzara yego iyo wabonaga umwana ameze kuriya nta n'ibiryo wumva ameze gute mu mutima koko navangaga Imana yabishimye ko nkora n'ikigeragezo cy'ubugwayi n'abantu meze nk'inshuti kuko yewe yari afite inshuti zigaragaza zikamwihakana n'abantu ngo barandambiwe ariko yewe yasigaranye n'Imana ye nanjye ndavuga nti Imana nibishima uwiza koreramo azampa ibyo kurya kandi nitanabikora nta kundi ni ukubyakira ubwo se dawe uri mu ijuru warazamaraga ikemera ikazamukara kuko ibaze kubona umwana arimo aragupfana ariko nawe munda wenda kenshi umubyeyi hari igihe umubaro kuri nk'inzara ntuyumve ariko se abandi batoye ndi mutoya we yabaga yariye nko ku ishuri ijyana ifunguro rya nimugoroba ntabwo ryatugoraga ikibazo ni iki umwana ariga kubera ko yagiraga ifunguro yihariye naho twe ibyo twabonaga byose twapfaga ko ni ukuri hari ibintu abantu bataba mu Rwanda batabona ariko n'ababa mu Rwanda satani abica amaso ntibayibone iri funguro ryo ku ishuri nubwo abana b'abakire bo ribabangamira kuko nyine n'abakire bajye bajya kurya iwabo nta kibazo niyo njya kugira amahirwe nanjye nkajya kwiga shaba bateka ku ishuri nshabanza umva ndi depite nari kugira ubwenge bwinshi naho kwiganira n'inzara Leta y'u Rwanda Imana ibahe umugisha abantu batekereje uriya mushinga wo kugabarana ku ishuri kuko twebwe abana b'abakene twe tuzi icyo byatumariye naho abumwebwe b'abakene mugenda musakuza ngo ni kawunga ngo n'ibishyimbo nuko ntoretse kumwe wanyu muba mufite n'umuceri twe kawunga twagiryaga twagiye kuyisaba Imana ihe umugisha abayobozi b'u Rwanda hanyuma kandi namwe muba mufite uburyo mujye mwibuka ko ntabwo abanyarwanda twese dufite ibiryo hari igihe mujya mu maresitora ugasanga umuntu ari muri resitora yishyura 10,000 akibagirwa ko hari utabasha kujya muri resitora yishyura 500 kandi nazo zatetse ibiryo bihari ntabwo ari ikintu cyoroshye nahoze ndebe udufoto umwana ari hano se yashika
yatangiye kubyimbuka. Yego. Kubyimbuka nabonye abyimbutse mu maso ni mu maso gusa cyangwa no hepfo na ya maguru yabyimbutse ninda? Ni mu maso gusa naho inda yo ikintu kigeze wenda bakoraho kumvira gufoba ho gakeya irageze ariko mbere ho yabaga utakoraho ngo urutoki rugire nka gutya. Ikabaga kawa ari nka kikibuye mbese igihe haterese wabonaga ari nk'ibuye. Iyi none ubatangiye kugira ubuzima nk'ibyo. Ushobora guhumeka ngo amere nk'uwisondesheje gati ngo byemere ariko yabikora. Yabikoraga inda ukabona imeze nk'iyigiye imbere. Ubuse arabasha kurya no kuvuga noneho mwakwicara gutya akakumara irungu? Ntabwo ashobora kwicara mbese nk'iminota wenda zirenze nka 20 ariko ageragezaga kwicara. Iyo ari gufata ifunguro uramubwira ngo niyicare. Yego afata dukeya ariko akadufata. Icyo gihe mwamuganira ukumva nibuze afite ibyiringiro nawe ukumva bimeze neza? Ahubwo we yarebye abandi bagwaye arambwiraga ati niba nanjye tureba bariya bureba ukuntu bameze. Ubona we ari kumva ko yakize mbese ati barabo barandenze pe. Ukabona nyine we yabaye muzima? Yego. None se gahunda yo kumuhindurira impyiko yigeze imeze gute? Ese ibizamini bari gukora nibyo bizabatanga ishusho mbese iyo kuvuga ngo bazazikuramo cyangwa bazagera gute? Ese zirwaye zose? Baravuze ngo zose zarapfuye ntantuza ni ukuzikuramo. Ariko se nibyo uganira n'abaganga bakubwira ko biriya bintu biterwa n'iki? Harya ngo byatangiye ari harangine? Yego nangine yari yarwaye kandi ntabwo yakundaga kuyirwara. Nyuma y'ibyumweru bibiri biriya byatangiye kugira byo kubyimba mbese biba byatangiye kuza byimba mu maso n'amaguru mu nda aho habyimbye nyuma. Nta byiringiro ko zishobora kuza ubwazo kwikiza? Ariko wenda imbere y'abana b'abantu bashobora kuba ntizishobora kwikiza ariko Imana yo ikura akantu k'ubusa busa kagakuramo ikintu gifatika. Yego. Ishobora no kugera kunyuranya amaboko cyangwa ubuhanga bw'abantu ikabereka ko ari ifite ubuhanga buruta ubw'abantu zikaba zanakira atagiye kuri muntu batazikuyemo. Ni ukuri Imana ikwiye kumurengera kandi kimwe mu bintu byanshimishije ni ukuntu afite ibyiringiro ku Mana. Ese yakuriye muri Ecole de Dimanche? Oya. Ubwo yari amaze kuba umuririmbyi. Ntabwo yari agitangira ibyo gukizwa nawe? Yari umuririmbyi. Ntabwo yari yakabatizwa ahubwo. Yari ari mu gikamese cyabo kwigira umubatizo. Harya babita bari mu... Yari ari kwigira umubatizo? Yego. Muri korari ari muri ese? Siko bavugara. Nkimenyerezwa niba arigeragezwa n'ibintu biraho ngaho? Nkimenyerezwa. N'ibintu biraho ngaho? Yego. Abakubitanye na kiriya gishako? Harya niwe ufite impanga? Yego. Impanga ye si imeze ite uyu? Kuva ngo impanga imwe irwaye ngo n'indi ihita irwara ubwo impanga yo imeze neza? Yego aba yihebye ariko buriya bari kuvuga ati ndi kumusengera ngo Imana izongere mugarure twongere mbese tujye turakina nk'uko twakinaga. Urabibona ko hari ikintu cyahindutse? Aba yihebye mbese. Ubu se utari Nyabihu muvugana gute? Tuvugana kuri telefone. Ntarere? Oya ntabwo arera. Aravuga ngo natwe turi kubasengera ngo Imana izabagarure Rabama yarakize. Ubu se ku rugo hasigaye indi ntande umugabo n'ubu ntaragaruka? Oya umwana ni we uba mu rugo akareba utundi twana bangana ko muze mu baturanyi tukaza kumubaza. Umwana wuhe ya mpanga yiriya? Yego. Oya se. Ese nta muryango nta murumuna nta? Arahari hariho mbese ngo ni mushiki we mukuru ashakiye aho hafi yo mu rugo. Ubwo ifunguro niwe uritegura kugira ngo umwana nava ku ishuri rya nimugoroba akaza akarimuha yarangiza umwana akajya kuryama mu rugo kugira ngo naho mbese habe hariho umuntu. Imana mujya muvugana ikakubwira ko ibintu bizarangira cyangwa nyine ni muri cya gihe cy'uko Imana yicecekera ikakwihorera igakora ibintu ituje nawe bigusaba gutuza? Oya ivuga ko idakorera mbese kuzihesha icyubahiro
bamana nge bihivuze guco ntaga imana bavatsi ziheshe cubahiro mu buye buryo gira gute ngo baye iziheshe cubahiro ibona bibaye bishobora gutinda ariko ikagira ute kuri finali ukagira ute ikiyerekana ko ari imana mbese ahimbaraga z'abana b'abantu ziba zirangiriye izimana nibwo zitangira gukora ubwo rero mu gukora kwa imana ntaga ibyayo ari nko kwirukanga biza kokanya iby'Imana bibintu mbese ni buhoro buhoro w'icyo usabwa ni ugutegereza ukizera ukayiringira ko ishobora byose ubu uyu munsi utunze ingo ebyiri utunze urwahare rcshk ugatunga n'urwasize nyabihu mukarya gute ariko ni ukubera imana ntabwo mu rugo baburara ngo ni uko ntari kumwe nabo mwebwe cshk nyine navuze inzira z'imana bari nyinshi kwaje turasenga ngo inzira z'Imana kumva umuntu aravuze ngo inzira z'Imana ngo zirenze inzira za supanete za supanete rwushobora kuzibara Imana hari uko ibigenza rero ikanyuza mu bantu igakoresha abantu kuko ntago amafaranga ishobora kuyamanura ngo ave mu ijuru igakoresha abantu ifite igiceri cya 50 ukabona gishyize kuri telefoni ikijana mbese akurikije ku mutima we umutegetse mbese ayo ngayo rero muri bihe turimo niyo adutunze kandi n'umwana wasize nasize mu rugo akaba atabura ifunguro ryo kujya nimugoroba bave ku ishuri hanyuma subwo ayo ngayo arabagutunga ukabona iby'imiti ese mitiweli nibuze hari aho iracyemera kugufasha ubu bari kutuvurira kuri mitiweli ariko muri dialyse kubera ko batari bamushyiraho ni kuri mitiweli ntago ibindi barabikora ko dialyse mitiweli ntago izongera kuyikora yego nini se bire anigeze kumva itangazo niba ari iki rwa Faisal bavuga ko mitiweli ikorayo buriya wowe ugiyeyo byaba byararangiza inshuro zawe zararangiye cyangwa nuko nyine wende wimutse ku bitaro ukajya ahandi burongera agatangira kuri zero oya none se nubone ko navuye igisenyi ari byo ndi guteganya ngo wenda ubwo ngiye mu bitaro bazongera abantu batangirire kumpuza nk'uko kuri zero mitiweli mu bahise bambaza inshuro mpita numva baravuze ngo none inshuro za mitiweli ko zarangiye agiye ku gikacu kugira ngo ajye yishyurira akubwira ntabwo batwemera twongera twishyura mitiweli kabirira urumva harya mitiweli ntabishyura mu kwa gatandatu mu kwa karindwi tukwata twishyura nk'indi mitiweli nyine uko ameze nk'ufite mitiweli ebyiri noneho iya mbere zararangiye tugashyiraho n'izindi umuntu azajya kubibaza abayobozi bagiye batubariza tumenye niba umuntu atajya yishyura mitiweli kabiri nibuze nyine ukavuga ati inshuro za mbere zarangiye ariko reka nkoreshe iziya kabiri nabwo kuko ubuvuzi ni ikintu kimwe nabonye gihenze mu buzima ariko nako nyine ni nose kandi nk'amako y'ubuzima ubuzima burahenze cyane ku rwego ruhambaye none se umugabo wawe arabizi ko muri mu bitaro arabizi akakubwira ngo ikize ariko mbaza ngo umumerewe mute gusa ntakundi none yambwira ngo iki ko nawe ntacyo yifitiye erega ashobora kuba ntacyo afite ariko nibuze gifite Yesu nayesu bararekuranye ubwo niwe no kwizera ko ni Scott ajya gusenga nahoraga turi kumwe nkamubwira ngo najye gusenga akambwira ngo nanjye narushyaga aho ngaho icyo gisubizo yambwiraga ngo nawe wowe yarenzaga aho ngaho aho usengera yego mbese we yarasenze agera hararambirwa arakubwira ati ngakomeze uhatanye yego uyu bigenze gutyo uwo bigenze uyegera ukabwira Yesu ngo iki namubwira nti si kuba ngo mbese umuntu yaguye ushobora no kumwegura akamubwira akamubyutsa wamugeraho kandi kuba ni mana wamwibutsa ibihe bya mbere mwagiranye nibura akamenya ko no kuba kiriho ko ari uko kimufasha kuko kutari wamurekura akagaruka kiri mu nzira nziza aho kugira ngo agaruke yahuye n'ibibazo cyane none se koko yarasengaga cyane yarasengaga ubwo yigeze no kubana n'umwarimu w'itorero oh yes ese umuntu ajya kugwa ku byagenze gute nibyo byo gutegereza amasezerano se bigatinda umuntu agahitamo kubivamo akajya kwishakira indi nzira ibintu byagenze gute urumva hari ukugwa simbisi reka mbisobanure muri buno buryo hari ukugwa ko kuva mu byizerwa ibyo bitera kurimbuka ariko hari no kugwa ko gukora ibyaha byo kugira intege nkeya ibyo rero uko kugwa ko kugira intege nkeya gutandukanye n'umuntu waguye avuye mu byizerwa nkibaza umugabo wakomye umva byo avuye mu byizerwa
niyo mana nta kizera kifitiye na cyane ko ngo amasengesho ayo yohereje ni menshi azabanza asubizwa abone kugaruka gukora umuntu ajya kurwa akagera kuri ubwo rwego byatangiye gute cyangwa byabaye muri cyagiye warufunze nawe ntuzi uko byagenze agarusanga byarahindutse oya yabaye imbere ntari nabatizwa nabatijwe subone ntagari mbese nange namusanze ndi umugore wa kabiri yarafite umudamu ubanza gutana umudamu arashaka we asigara nawe ubwo ngubwo nawe arashaka umwe ajukwe n'undi ajukwe arashaka ubwo nyuma yaho rero akagera ndabona ari kujya arajya gusenga rimwe na rimwe habwira se ku naje ari wowe nkurikiye mu itorero none ukaba uri gushaka kurinsigamo ati cumburira aho nari ngeze akaba ari kwambwira okay komerezaho njyewe mbese ubwo ikivu ndakigusigiye niko yambwira nyine n'ubundi umuntu aba yaguye mbere ntabwo agagwa ako kanya kubera ko bibira ntihemerera umuntu gushaka kabiri ibintu byo gukizwa ni ukwibohesha ibindi bintu ni ukwibo Yesu akubohora hamwe akakubohera ahandi rero iyo byananiye ko kwakira iyo migozi ya Yesu n'ubundi wongera ukaboha na yandi ya mbere ikakuboha ubuse umwana wamusigiye nde kuko se hashikanaga batwemera kwinjiramo na kamera niyo mpamvu ntiriwe nza kukureba si uko ntashaka arangiye kumusuhuza ariko nta harantu wabona uko ujyamo n'ibikoresho nibuze ngo umwana tumuganirize ubu wamusigiye nde hari abaturanye umuntu aba mbese tuba duturanye naho ngaho mu bitaro bigerageza kubana n'abantu amahoro nuko bamubwira uti basinsigarira ku mugwayi ndagiye ndamara nk'isaha cyangwa abiri ndaba nagarutse ariko iyo uri kubona ko umugwayi wawe nta kibazo mbese ataramubera nk'umutego ku buryo ki wenda yava cyangwa ngo amwijujutire njye umugwayi wanjye muri make nubwo ameze kuriya iyo ashatse kujya kuri tuwarete yakwijyana akigezayo ngo navuze ntumundebere gusa umumpere ifunguro nanjye ndaba ndi kuza hari aho nyarukiye ngiye gushaka ibyo kurya mu buzima busanzwe iyo utarwaje uba ukora iki njyewe ubundi nafunzwe ndi umuhinzi ariko amasambu aza kugenda ariko ngeze muri gereza mbese haza abagiraneza baza gufasha abantu b'abadamu cyangwa abakobwa baba bageze igihe cyo gutaha mbese ubukorikori ari ukudoda cyangwa kudefiriza ngibyo ngibyo njyewe rero kubera narinda umwadeperi ntabwo nagiye mu byo kudefiriza cyangwa kugira imisatsi nyizi by'ubudozi ngo rero mu rugo naratashye ndahanze kudoda wenda ntabwo nzi kudoda wenda bigize ariko ku buryo ariko nk'uko ukanze wambaye wakidodera ni njye wayidodeye uko ibyo birabaye ngise ko ntamenye iyo biva no gutera igipesu byarananiye nditobora intoki nkahita mbyihorera none ubwo nanditse ubundi uyu mwana arwaye umaze amezi angafunguwe oya nari maze imyaka ibiri ufunguwe yego ubwo wateraga ibyo biraka nyine byo kudoda nibuze se imashini uracyayifite cyangwa warayiriye oya imashini hari ukuntu wowe upanga n'umuntu ufite imashini nkabwira uti niba uranza naguha bine bitanu ku kwezi nta n'imashini wadodaga ntayo ufite ari uku ubu ni ugutira ni ugukodesha simbi ni ugukodesha ni wowe ukadoda wakunguka ibyo ni inyungu zawe icy'ingenzi ni uko we wagukodesheje umuhaye umwavu wanjye buri kwezi tugarutse kuri wa muhanuzi se aya masambu wahingagamo ibirayi ubu ushyiramo abakozi bagahinga ayo masambu bamfungishije niyo bari bashaka barangije bahise bayagurisha yose kuko barayarya burundu barayamara yose nta kantu baguhaye nta kope hari ubwo ni bene wanyu yego bose wumva umutima iyo watekereje nibuze uvuga uti mba mfite agasambu mba nkagurishije nkavuza umwana ibyo byo bitekereje umutima wumva umeze gute ntabwo igikomere kirushaho kwiyongera ya kubera ko ubundi umuntu njye ayo masambu nari ego nari mfite dukeya ariko nyuma yaho kugira ngo bamfungishe nuko yaje kuba menshi nkageramo n'amazi n'intuza ariko ni nayo abibonye ku bw'isezerano nari maze gukizwa imana irambwira ngo isezangirira neza
yohereza umuhanuzi arangira ngo izangirira neza ngo impumpaye amazu impaye imirima ikoresha umuntu arabima abimpa ngo mbimucungire ubwo abo bene wacu rero ubwo navuga ngo ni bene data papa yari afite abagore babiri bababazwa ko abicungishije ku mugore umwana w'umugore mutoya kandi mama waba ariwe mugore mukuru bakoresha uko bashoboye rero baramburanya baramfungisha ya mitungo bahita bayigurisha ndahubwo nahise mvuga mbonye bibaye kuriya ndava imana niyo yari yabimpaye nibishimye ko ibyisubiza mu maboko yayo iracyafite amabere menshi ishobora kunshakira n'irindi bere byo nakonga ubwo nubwo nari nicaye nzi ko yabimpaye utegereje kandi kabere se k'imana kavana cyane rwose ose yose iba yaratanzira ubusanze yose yarayatanze bari kuyagotomera nta kese nyivuyeho nkomeje kuyizera aracyari ibyiringiro yuko igiti gitemwe cyongera kigashibuka kikanashibuka n'ibishami biruta n'ibya mbere yego nanjye rero muri ibyo bishami byashibuka birashoboka ko imana hari icyo yanshiburira mu byo nabuze nkazongera nibura nkagira icyo mbona ntago mutezi yuko rasire watera avuga ngo humura ntago uzahora ubabaye ntago kubabara ari byo imana yangeneye nubwo satani abyivangamo ariko hari igihe imana igira icyo nawe ikongera ikaguhoza hari akantu ugeze uvuga uti hari ibintu imana yari kwandikira urwandiko urugendana usibye ko ari imvugo imenyerewe n'abantu ariko ntago iba muri bibiliya nkibaza ubundi urwo rwandiko imana yarageneye umuntu umwe kuba hababaye undi kamuha kubaho yishimye iyi mana ntiyabetura abana ku buto ni igihe abarangijije ikikumbabaza abandi ikabaha ibyo bintu byiza impamvu mbivuze ni uko nshaka kubihuza n'icyo kintu bivuze ngo imana nimbwiye ngo mbaye nguhaye ndaguhaye imirima n'amazu ariko inyuma satani agahita abyiba nawe ukabibona akabyibye muri rwa rwandiko ubwo kwa tugeze kuri paji imeze gute ko tuve kuri paji yo guhabwa ibintu tukaba tujya kuri paji yo kubitwara cyane biri muri ya paji ibyo bintu wowe ubyumva ute sintari agatabo nasomye ni uko ntari kwibwa ukuntu cyitwa ubuzima bw'umuntu ngo aba ari nk'urwego urwego urabona ko ruba rufite esikariye ruzamutse uyu munsi ushobora kuva kuri esikariye ya mbere ukazamuka ku ya kabiri ukazamuka ku ya gatatu hamara indi minsi bikaba ngombwa ko wakongera ukururuka kuri ya esikariye kongera ukururuka ukagera ku ya kabiri gutyo niko biba bimeze ngo mu buzima bw'umuntu uyu munsi bishobora kuba ari byiza n'ejo ari byiza bukeye bikaba bibi bwakongera gucya bikazamba kurushaho nyuma yaho ukongera ukagira mbese ni ukugenda wurira cyangwa uramanuka ngo nibwo buzima bw'umuntu aba abayeho hano ku isi yego ariko ni ko ku muntu ari buri wese ariko ntabwo ibintu byose ku bundi ku mukristo uri mu rugendo bihora ari amena hari n'igihe imana iba ikuretse ngo irebe ko utayikurikiye kubera yaguhaye ibyo ngibyo cyangwa ko wayikurikiye wamaramaje ni iki kikubashisha kudacika intege no gutentebuka icya mbere ubusewe yewe watawe n'umugabo kuko nange vuga ngo uri umupfakazi ariko nturi umupfakazi ku mugabo waracyariho watawe n'umugabo ubuzima hanze bwanze kandi abagabo b'ibigoryi bo baruzura bavuka buri munsi ku buryo ushobora kubona uko wakwikuraho umusaraba ariko ukiyorohereza ubuzima ni iki gituma wowe ukomeza kunamba kuri yesu uyu munsi dufite abantu ubuzima bucanga agahita yibuka ko yakwesikoroka bigakunda akibuka ko yajya amadeni akenshi abagore iyo bariye amadeni y'abagabo biraborohera byo sinzi ukuntu ibintu biteye bigoye umugabo guhakanira umugore umusabye amafaranga marereza umugabo mugenzi wawe yagusaba ukayamwima ariko ukayaha umugore sinzi ukuntu nyine ibyo bintu biteye banza ari ukubera uko abantu duteye ariko bizarangira kenshi utabonye uburyo bwo kumwishyura ukayagaramira ni iki kintu kigukomeza muri ibi bihe ntugwe ngo uve mu byizerwa cyangwa ugwe mu byaha mbese byose umuntu niba ari pawuro wabuze ngo byose mbishobozwa na kirisito umpe imbaraga iyo wiringiye imana inaguha n'imbaraga mbese ku buryo utakongera ukavuga uti gusubira mu birutsi niko navuga niko bibiriya ivuga niko petero yavuze ngo nimbwa irutse kongera kabirya yego hari ibyo uba waramaze kumenya kongera kubisubiramo ukumva ko uba wiciriye inzira ariko ukaba amaherezo uri kwijyana hehe muri gehonomu nanone hari ubwo ushobora kwemera
ukavuga uti ngewe ahubwo ngo mese ngo napfaho naho napfa napfa nyiringi ukavuga uti Imana izampa imbaraga kuko nkingiye nkanje uba warabinyuzemo mbere imbere yuko nkizwa ntabwo ari nta heza mbese nta mahoro y'umunyabyaha ngo niko ubiteka vuga yes avuga cyangwa Imana ivuga ubwo rero uratekereza ukavuga uti rero Mana aho bigeze ubuzima bwo mwisi bwambereye ikibazo mbabarira simbure mwisi ngo no mwijuru nzahabure nshobore nemere mbabarire mwisi ariko nibura nzibonera iki ubugingo buhoraho kuko iyi si nubwo turimo ni icumbi ntago ari iwacu kubemera Yesu nk'umwami n'umukiza cyangwa kubumvira Isiraheli nyakuri niyumvira ijambo ry'Imana kubumvira ijambo ry'Imana mu gihe cyo mu ijuru nkavuga niba narababariye mwisi Imana izambabarire wenda nibere ka nkuriya Lazaro Lazaro yababariye mwisi ariko nyuma yaho kuva mu mubiri aja kuruhukira mu gituza cya Aburahamu nanjye nkavuga nti Imana niba ari byo wangeneye kuba mwisi ubuzima bwanjye buzabagenda ari gusubira hasi nibura nzibonera ubugingo buhoraho ibyo byiringiro by'ubugingo buhoraho ubikura he mu gihe ubona n'ibyo hano mu isi byanze abantu kubera kwiga ibijyanye n'imibereho cyangwa n'imibanire y'abantu barushaho gushaka ibifatika aho ibitafatika bakabyihorera nyamara Pawulo abwiye abakore ntabwo ngo ituma tudacogora nubwo umuntu wacu inyuma saza umuntu wacu imbere ahore ukamushya uko bwije n'uko bukeye kuko tutareba danga amasuku biboneka ntabwo duhanga amasuku bitaboneka kuko iboneka ari igihe gito kandi bishyira no kwifuza ku isi iyo ni impamvu umukiza atanamuka ariko se wowe iyo ubona uhamagara Imana ukagira ngo ntiyakumvishe ibyiringiro byo noneho byo kwizakumva cyangwa izaguha ubwo bugingo buhoraho byo bivanaye ari ukuntu umukozi w'Imana Eliya yabwiye umuntu baba bari kumwe niba ari uwo bagendana ngo nagende ngo arebe ngo mu nyanja ngo arebe ko harimo wenda uko inyanja imeze aragenda aragaruka aramubwira ngo mbonye harimo nk'akantu k'agacuka kameze nk'ikiganza kameze nk'ikiganza ariko ni gatoko pe ibaza igicu kingana n'ikiganza ubwo yari ashaka nk'ikimenyetso nanjye nubwo mpura n'ibyo bibazo n'iki hari igihe njya kubona nkabona mbese hari ikinkeye mbese agacuka katangiye kuza nkavuga ntibiri ko biraza mbese nkavuga nk'urugero nk'agacu uri kubona muri iki gihe kameze gate nkingiye ko nari meze ujya munsi muza kunsura nuko mpahagaze ndi kuvuga nti urabona witeguye ko n'imvura yagwa cyane rwose agacuka ni karimo karakura pe karakuze ahubwo imvura yo igeze hafi n'ibitonyanga biri kuza Imana ishimwe n'ukuri Imana yikuvubire yose wenda nanakureke usanga umurwayi ariko reka nigirire message mpa umuntu wese udukurikiye iyo umuntu atarwaye ari muzima ntashobora kumva umumaro w'umubiri uzabyumva ko umubiri wawe ufite umumaro wawo nujya guhaguruka bikanga kubera ko wenda nk'amagufwa mu mugongo yagize ikibazo niba ku kaguru wakomeretse ukumva imbaraga burya ntumenye uko umubiri wakoranaga iyo ubyutse umutwe ukakurya no kujya kuri toilette birakunanira kandi ari umutwe ukibaza ko umutwe ntaho bihuriye nabyo ariko bya bintu umutwe urakurya ku buryo bakubwira kujya muri toilette ukavuga uti Mana wamfashe singeyo iyo igifu kikuriye na diplome wibagirwa ko uyifite ita agaciro uhura n'intambara cyangwa n'igitero imishinga yose warufite imbere ugahita ubona irahagaze kandi ari akantu gatoka kubayeho n'ujya ubyuka ukabona birakunze ukumva uracyari muzima utiteye ku ntambara wari wararanye n'izo ukomezanyije urugendo ujya ubwira Imana ngo ndagushimiye kuko hari abantu bamaze gupfa hanyuma njyewe ndiho waba uri muzima waba urwaye ufite impamvu ibihumbi zo gushima hari abantu murwaye indwara nyinshi mwivuza hirya no hino ku isi mujye mubishimira Imana kuko hari ababuze aho bivuza bari gupfira mu rugo namwe murwariye mu ngo mwumva mwabuza n'uwakwegera ujye ushimira Imana ko urwaye ariko nibuze ubona ibiryo dufite impamvu nyinshi umuririmyi umwe arimo yavuga ngo bari iyo migisha umutima ushyike mu nda wishime uyu munsi murateganya kumara igihe kingana cyane muri CHK
muzateganya mbese barababwiye mwicere gusa mutegeje ko bazabasezerera cyangwa babahaye iminsi giye kubera ko naje ntateganya kuba ngo nasubira mu rugo vuba kuko bari bambwiye ngo ibintu byo gushyiramo n'impyiko ngo biratinda ngo byafata n'amezi atandatu ngo batikore ibizamini niyo mbese bamaze kwemeza ko aza umwana azahindura igwa impyiko ngo bishobora kumara amezi atandatu bati badifata wa muntu uzamuha impyiko na wa mwana bakajya babapima ibizamini kugeza igihe ibisubizo bizazira ubwo naje rero ntabwo naje ndi kuvuga ngo nasubirayo sinaje ntegereje igihe Imana izabishimira ikabishaka ko ariho tuzasubirayo njye nta nakubwira ngo none cyangwa ejo ok biroroshye noneho kigaragizwa n'uturere dutatu ni Nyarugenge Kicukiro na Gasabo abantu batuye muri utu turere bakugemurira ibiryo saa sita nijoro bigakunda nibuze ukasigara udiringa n'ibya mitiweli n'ibindi ariko nibuze wariye mwabarakore mwe ntinya inzara ndayitinya pe yarandiye ndayizi nimaze iminsi itangiye ndagenda nkayihamagara nkabwira Imana ndashaka twegerane ariko n'inzara yitiza inzara iraryana ariko niba utuye by'umwihariko nk'abantu utuye ku Muhima abantu tuza Kiyovu abantu tuza Kimisagara Nyamirambo urumurokoro rukaba dukurikiye beta wamugemurira wambwira nkaguha nimero y'ukamushyira ibiryo ariko kandi uzamushyira ibiryo ntuzamushyira ibirozi ndabizi ibi nabyo barakora musigaye none se kuseka uzincuro amaze kuragirwa mu nsengero ngewe bibwikije naburire mu nsengero kandi mbivuga ntagaruko nsebye insengero oya oya rwose nuko nabo batwinjiranye niba tukubwiye kugemurira Beata ntago tukubwiye ngo ujye kumwica mwicane n'umwana ariko byakabaye byiza aho kugira ngo namushyire ibyo biryo wabimushyira kuri mobile money wenda akaza kurwana no kuko nabanye sashi kintu cyo cyose barahenda barabacuruza sashi kandi bari kwari mu mugi nyine utuntu twa gusanga n'umuneke wabo uhenze ku butu wahandi hantu ariko ikintu gw'imyenda izagusaziraho none ntuzongera kubasha kubona uko doda gatenge muri mu minsi za umuntu wese wakumva hari icyo umutima umwemeje mu gitangazo cya mbere Yesu yakoze agikora mu bukwe bw'Kana avuga ijambo gusa aravuga ngo avugana na nyina nyina gatagenda akabwira abana bangu icyo Yesu abategeka cyose mu gikore nanjye ndavuze ngo icyo umwuka agutegeka cyangwa se icyo Yesu agutegeka none agukorera Beata n'umwana we wanamusura mukaganira urumva hari umwanya munini umwana ashaka kuba aryanye Beata yicaye wenyine uri umudamu uri umukobwa wasanga Beata mukaganira ukamumara irungu ariko kandi ufite n'ahandi hari imiryango myinshi igenda ifasha abantu bababaye ushaka kutukurikiye hari nk'umuryango uzi wamushakira kugira ngo baze kumufasha kuvuza umwana njya numva amakuru menshi bagiye atandukanye mu bitaro by'icirya no hino ko hajya haza abantu b'inzobere gukora iki n'iki ugize ikintu cyo cyose wafasha Beata kuko nicyo kumukozi w'Imana bivuze ntabwo kumukozi w'Imana ari kwa pastor cyangwa kubwiriza n'ibindi bisara biraho ahubwo kwa umukozi w'Imana no gukora no gusohoza umugambi w'Imana ku buzima bwawe n'ubw'abandi Imana igumugisha Beata agira ngo akanya noneho ngicyo ni cyifuzo cyanjye nawe ufite icyawe hanyuma umuntu udukurikiye ni iki wumva wamusaba muri kano kanya hanyuma unadusohoreza dusengera urakoze cyane njyewe icyifuzo mfite muri mbese muri ibi bihe mbere ya byose ndi kubanza nashima Imana no kuba ndi hariya hari abantu bitanze bakagira icyo mbese bigomwa n'uwo mukati bakawigomwa bakawunyoherereza kuri telefone buri wese wakoze icyo gikorwa musabiye umugisha utagabanyije Imana isubizeho yakuye ikindi rero ni ukuvuga nubwo turaho muri sehashika wenda twabashije kuhagera ubutabazi ku mwana kuba yabona mbese n'iyo dialyse buracakomeje turacyategereje cyangwa guhindura igwa impyiko nabwo ni birebire uwo mbese Imana yakomeza guha umutima utabara abona igiceri yakomeza kudufasha wenda Imana nayo ubundi ikoresha abantu yaremye ntabwo Imana imanura amafaranga mbese ikoresha abantu yaremye noneho umwana wenda tukazongera guhura byibuze ku cyifuzo cyanjye nuko twakongera guhura wenda mu kiganiro ndi kuvuga nti dore cyagikogwa Imana reba mbese reba umusaruro wavuyemo twese turi gushima Imana nabo bakumva bibanejeje kuko batanga ubufasha bari kugira ngo barebe ko ubuzima bw'umwana bwadirute bwakomeza mbese Imana ikabusigasira
kandi bakamfasha no gusenga kugira ngo Imana izagire icyo ikora yumva amasengesho yabaye. Urakoze cyane. Abantu mutuye mu ntara y'Amajyaruguru, uyu mubyeyi atuye mu karere ka Nyabihu, nibuka ko navuyemo muri gare yitwa Nguki Kamira, ya Mukamira ugakata umuhanda ujya mu Ngororero. Yego. Iriya santere bayita Nguki Kadahenda. Mu Kadahenda atuye hafi y'iriya sako, nicyo cyo iyo ishusho sinjya nyibagirwa mu mutwe. Niba mutuye hariya murimo murahinga ibirayi birimo birera, bifite ibishyimbo, nibuze mwiko ko yasize n'urundi rugo, afite umwana nawe ukeneye kurya. Abakristo batuye muri Nyabihu, abayobozi b'amadini n'amatorero muri ibyo bice, uyu nawe n'urugingo rwa Kristo, mwibuke ko nubwo aritse yashika ariko afite n'umwana uri iyo ngiyo. Rero niba udukurikiranye, ushobora kuba utari no mu Rwanda ariko ufite mwene wanyu uri muri Nyabihu, uri za Musanze, uri za Rubavu, wamutuma akajya gusura nibuze uriya mwana. Nanone murabizi kubaho utari kumwe na mama wawe ko biba bimeze, ariko noneho iyo hajemo n'inzara nabwo cyaba ikindi. Urakoze, ngadusengere. Ngadusenge Imana. Mana turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye imbabazi zawe n'urukundo rwawe neza yawe itarondoreka. Tugushimiye ko kuba tukiriho tugihumeye ku mwuka w'abazima, kanya nkaka tuzirikanye ko hari benshi baramutse ari bazima ariko kuri aya masaha bakaba bavuye mu mubiri. Twe rero ntacyo twahaye Imana, ntabwo ari no gukiranuka cyangwa imirimo myiza yatumye tuba tugeze kuri aya masaha tugihumeye ku mwuka w'abazima, ahubwo ni imbabazi zayo. Izina ryayo ntihabwa icyubahiro. Tugushimiye rero ko wadufashije tukongera gahura na bene Data, tugakorana iki kiganiro twatangiye dutangirana nawe. None tugushimiye ko dusojeje nta gikuba gicitse. Izina ryayo ntihabwa icyubahiro. Ngaho komeza ubane natwe kandi tugirire neza. Niko nsenze nizeye mu izina ry'uwatubambye ku musaraba wa Yesu Kristo. Urakoze. Amen.